nabakundwa ubu turabaragwa kubwo urukundo rw'Imana. Rero nari mvuze ngo nimba nawe ukunda umuntu hari ibitambo ugomba kugaragaza, hari ibyo ugomba kugaragaza. Urukundo ntabwo ari feeling, urukundo ntabwo ari umunezero. Oya, urukundo ni ibitambo umuntu azatamba kuwo akunda. Hari umugabo w'umunyabwenge wavuze ngo nimba ukunda umuntu ariko nta bitambo watamba kubw'uwo muntu ngo nta utaniye ngo nabanzi batafite ico bamutwara. Nimba ukunda umuntu ariko ukaba ntaco watanga kugira ngo ugaragaze kuwo muntu mukunda, uwo mwanditsi yaravuze ngo nta utaniye n'umuntu mwanga udafite ico amutwara. Rero bakundwa bavandimwe, Paulo yagerageje nawe kugaragaza imbaraga zo gukorera Imana. Hari aho yageze intumwa yitwa Paul iravuga ngo bakundwa ngo mugere ikirenge mucanje, oh ngo nanje namaze kukigera mu cy'umwami wacu Yesu Kristo. Abageze ikirenge mu cya Kristo cyangwa mu cy'intumwa Paul, ababaye aba Kristo, abamenye Kristo, abemeye imbabazi ze, abemeye urwo rukundo kurusharinga, umva ukuntu bameze. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Turabara mukije, mugire umugisha, mugire n'amahoro. Amazina ni Evangelist William Muyoboka Imana umurwana shaka. Hanyuma uyu munsi wa none nejejwe tuganira n'ijambo urukundo. Turasoma mu gitabo citacha mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere, urwandiko Paulo yandikiye Abakorinto ibice 13. Hanyuma turahera ku murongo wa mbere. Ni Paulo wavuze aya magambo yuzuye umwuka w'Imana, yari yuzuye urukundo rw'Imana, yuzuye n'ubwiza bw'Imana, ari mu mwuka Imana ibasha kuvugana nawe. Aravuga ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singire urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icuma kirenga. Ngo kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singire urukundo mba mpindutse mba nacho mba ndico. Ngo kandi nubwo natanga ibyo byose ngo ngaburire abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singire urukundo ntacho byaba bimaze. Urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugura ishari, ntirugira ishari. Urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu. Amen. Kongeye kandi kubaha ikaze aho muherereye hose, hirya no hino, abari mu bihugu bitandukanye bazabasha kumva iri jambo. Turagira ngo tuganire ijambo urukundo rwa Kristo, urukundo rwa Yesu. Yesu niwe muntu wenyine wagaragaje urukundo rufatika, abasha kwitanga ava mu bintu byose byuzuye. Umwanditsi wo mu gitabo cy'Evangeli ya Yohana yaravuze ngo nkuko Imana yakunze abari mu isi ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Imana niyo tangiriro ry'urukundo, Imana niyo exemplaire, niyo rugero rwiza rw'urukundo. Yarakunze, ikunda abari mu isi, irangize gukunda abantu bari mu isi, ibihamirisha umwana wayo w'ikinege. Hanyuma uyu munsi natwe nitegeko kumukristo gukunda, nitegeko, ntabwo ari ubusabe, ni sheria, kwa sababu na wewe ulionyeshwa hiyo upendo, nawe weretswe urwo rukundo. Imana yakweretse urwo rukundo, Imana yararugaragaje,
irugaragariza mu mwana wayo w'ikinege yemera kwiyamura iby'igiciro yemera kwiyamura ibya ibikenewe kuri yo iyo usomye mu gitabo cy'imigani haravuga ngo kera ryari imisozi itarabaho kera ryari inyanja zitari zabaho bibiliya iravuga ngo Yesu yari umukozi w'umuhanga ngo kandi yari umunezero wase byari byishimo mu ijuru yari umuremyi wa byose ariko ngo ibineza neza bye kwari ukuzamanuka akabana n'umwana w'umuntu urukundo nirwo rwamuzanye urukundo nirwo rwatumye dushaka araguruka aja gushaka icyazimiye Paulo yandikiye abi Efeso aravuga ngo mwibuke twabaga mwisi tutagira ibyiringiro twabaga mwisi nta masezerano twabaga mwisi turi deconsidere twari tumeze nk'inyamaswa z'ishamba ariko kubwo urukundo rw'umwana w'intama w'Imana Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo yemera gukora urugendo rutari rworoshe urwo rugendo yarutewe n'urukundo rwari rumurimo yemera gusiga ibintu byose hari umwanditsi w'umuhanga yavuze ko Kristo Yesu ngo yakoze repetition imyaka 400 yitoza ukuntu Imana izavuka ukuntu Imana izaba mu nda y'umugore ukuntu Imana izavuka ari inyantege nke ukuntu izavuka yambaye akamero k'umwana w'umuntu ubwo ni urukundo rwatumye yihanganira izo processes zose kugeza ubwo yemeye aravuka ntiyanavukira no mu ngo z'abantu bakomeye ntiyavukira mu miryango ifatika ngo avukira mu rugo rw'umubaji Bibiliya iravuga ngo amaze kuvuka ntiyanavukira mu rugo rwo gusa ngo avukira mu muvure w'inka Bibiliya iravuga ngo akura ari umuntu usanzwe akura ari umwana nk'abandi bose ibintu byose tubona kubana nawe byamugezeho Bibiliya iravuga ngo yabaye imbata y'imbata yaciye bugufi kugira ngo ashikire twebwe nawe oh haleluya ubwo ni urukundo rwatumye njambwira abantu nkababwira ngo urukundo nico kintu conyine kimeze nk'inyatsi urukundo ubundi ruravuna nta n'ikintu kivuna nk'urukundo iyo umuntu atavunika kubwawe ntaba bagukunda urukundo nyarwo ni ikintu kigaragaza igitambo urukundo nyarwo umuntu aravunika nugira umuntu ugukunda ariko atavunika kubwawe ngo agire ibyo ahomba kubera wewe uwo muntu urukundo rwe ruzoba rushidikanijweho cyane urukundo rwa Yesu hari ibyo yahombye hari ibyo yemeye kureka hari ibyo yemeye gutakaza kubera urukundo arishikwa n'amapenzi arishikwa na upendo yemera gutakaza personalite y'ubumana yemera gutakaza ubwiza bw'ubumana yemera gutakaza icubahiro yaratambukaga abakerubi n'abaserafi bakamuramya ibizima bine bikamuramya abakomeye bo mu ijuru b'abamarayika 24 bakamuramya ariko kubw'urukundo yakunze abari mu isi yemera gutakaza izo zose kugira ngo wewe kugira ngo njewe munyantege nke nawe umunyantege nke mwibuke ko tutari abanyembaraga abantu b'Imana Paulo yaranditse aravuga ngo biroroshe ku muntu yakwitangira umuntu mwiza biroroshe ku muntu yakwitangira ifura biroroshe ku muntu yakwitangira umuntu utagira inenge utagira ubusembwa ariko aravuga ngo biragoye kwitangira amabandi Yesu yatwitangiye tudakwiriye atwitangira turi amabandi atwitangira twuzuye inenge z'ibyaha twigaragura mwivata ry'ibyaha ariko yemera gusiga ibyo bintu byose hanyuma aramanuka aza kubana n'umwana w'umuntu kugira ngo amureceiving amwakire amurokore hanyuma azamurage ubwami bw'Imana bakundwa ubu turabaragwa kubwo urukundo rw'Imana rero narimvuze ngo nimba nawe ukunda umuntu hari ibitambo ugomba kugaragaza hari ibyo ugomba kugaragaza urukundo ntabwo ari feeling urukundo ntabwo ari umunezero ya urukundo ni ibitambo umuntu azatamba kuwo akunda hari umugabo w'umunyabwenge wavuze ngo nimba ukunda umuntu ariko nta bitambo watamba kubw'uwo muntu ngo nta utaniye ngo n'abanzi batafite icyo bamutwara nimba ukunda umuntu ariko ukaba ntacyo watanga kugira ngo ugaragaze ko uwo muntu umukunda uwo mwanditsi yaravuze ngo nta utaniye
n'umuntu umwanga udafite ica mutwara rero bakundwa bavandimwe Paulo yagerageje nawe kugaragaza imbaraga zo gukorera Imana haraho yageze intumwa yitwa Paulo iravuga ngo bakundwa ngo mugere ikirenge mucanje oh ngo nanje namaze kukigera mu cumwami wacu Yesu Kristo abageze ikirenge mu cha Kristo cangwa mu cintumwa Paulo ababa yaba Kristo abamenye Kristo abemeye imbabazize abemeye ugo rukundo kurushyalinga umva ukuntu bameze Paulo ageze Korinto avuga aya magambo yari yuzuye umutima we aravuga ngo naho navuga indimi zo mwijuru naho navuga n'indimi z'abamarayika kavuga indimi z'abaselafi oh kavuga n'indimi z'abakerubi kavuga indimi z'ibizima kavuga n'indimi zose zo kwisi ngo ariko ndafite urukundo ngomba meze nk'icuma gihuya n'ikindi kikavuza induru agera hefo aravuga ngo naho natanga ibyanje byose naho nakwitanga n'ubwanje bakantwika ngo ariko ndafite urukundo aravuga ngo ibyo nabyo ni ubusa yageze hefo ariho nenda kugira ngo tuganire umwanya muto landili mali fori ya koloma yaravuze ngo urukundo ntirwirarira ngo urukundo ntirwihimbaza ariko ndagira ngo mvuge umurongo umwe gusa yavuze ngo urukundo rurihangana ngo kandi urukundo rurababarira impamvu mubona abantu batakibabarira urukundo rwarakamutse impamvu mubona abagabo n'abagore divorce zibaho umunsi ku wundi urukundo rwarakamutse urukundo nyarukundo oh ntabwo ari urukundo rubana n'abamarayika gusa oya ni urukundo rubana n'amabandi ariko ukayababarira bibiliya yavuze ngo urukundo nyarwo ni urukundo rubabarira ukababarira abantu ayayayayaya sinari nzi ko byoroshe kubabarira ariko nico kintu kigoye kibaho kubabarira umuntu wakuvuze nabi kubabarira umuntu wakugiriye nabi kubabarira umuntu wagusenyeye kubabarira umuntu wakwiciye kubabarira umuntu wakuroze kubabarira umuntu wagusebeje inzu ku yindi ukabufite ayo makuru neza ubizi ko ari we wabigize mu ruhare ariko kubw'urukundo umwami wacu Yesu Kristo adutegeka ugahagarara n'amaguru yawe ukamubwira ngo ndakubabariye ntabwo tubabarira abamarayika tubabarira batugiriye nabi ariko kubw'urukundo twahawe niyo mana tunasababishwa niyo mpamvu bidutegeka kubabarira muntu uri kunyumva urukundo nyarwo rurababarira ntushobora kubesha abantu ngugira urukundo ariko utababarira urukundo rw'abantu benshi rwarakayutse urukundo rw'abantu benshi rwarananiwe ndagira ngo nkwinginge muntu w'Imana kubwo urukundo wakunzwe nawe Yesu yakubabariye utari mwiza hari umwanditsi w'umuhanga yaravuze ngo kubabarira ni itegeko kuri buri mukristo kuko ni igikorwa natwe twakorewe i Gorigota twarababariwe namwe nimugende mubigenze bityo ibyo wakorewe nawe bikorere bagenzi bawe warakunzwe ukundwa udakwiriye ukundwa utari inyamibwa ukundwa utari igishongore nawe genda ukunde bagenzi bawe kandi ubihamirishe kubababarira numara kumenya ko abantu mubana atari abamarayika abantu baravuga abantu barabesha abantu barahimba niyo mpamvu Yohana yanditse aravuga ngo kuko urukundo Yesu yakunze abari mu isi Imana yakunze abari mu isi ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege reka ngaruke gatoya uza abantu bo mu isi n'amabandi n'abicanyi n'abarozi n'abasambanyi n'abahehesi buzuye kamere buzuye ubucakura ariko ngo Kristo Yesu yarabakunze nawe kunda ayo mabandi akuzengurutse uyababarire bibiliya iravuga ngo urukundo rurihangana muntu w'Imana uri kunyumva tunasoreza aha hantu babarira abantu kandi wihanganire bose ihangane ngo urukundo nyarwo rurihangana ariko abantu ntibakicihanganirana bibiliya iravuga ngo muhugurane mugwishije urukundo mwene so nakosha umwegere nka mwene so kubwo urukundo umwegere we kumukorera publicite ndagira ngo mbere ku muntu umwe wagize urukundo nubwo urukundo rwe rwajemo igitotsi ariko yitwaye neza cyane umugabo bita Yosefu umunsi umwe yumvise amakuru baramubwira ngo Mariya aratwite
aramuhamagara aramubaza ngo Maria kutwite iyo nda ni yande Maria aramubwira ngo ninda y'umwuka wera nibwo bwari ubwa mbere Yosefu yumvise ko umwuka wera atera inda Yosefu aravuga ngo urambeshe ngo agambirira kumwanga ariko mugwihishwa agambirira kumwanga mu rukundo aravuga ngo nubwo ngiye kumwanga singombwa musebze singombwa mbwira abandi bantu bantu b'Imana urukundo rwanyu ruganze urukundo rwanyu ruganze urukundo rwanyu ruganze mu rukundo rwanyu ruganze bene data ba Kristo muri kunumvaho muherereye hijya no hino nagira ngo mbabwire mwige kwihanganirana mwige kwihanganirana umunyembaraga yihanganira umunyantege nke umunyantege nke ya nawe yemera shire mwimbaraga mwabagabo mwe nabagore mwihanganirane uwo mugabo washatse si marayika nuwo mugore si marayika mwihanganirane mwabagabo mwe mwihanganirana abana bihanganira ababyeyi abakorari mwihanganirana bavuga butumwa mwihanganane abapasiteri mwihanganirane mugira impano y'Imana urukundo rw'Imana rube muri mwebwe rugwije imbaraga kandi mwihanganirane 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 turi mwisi bigusha turi mwisi intambara mwabakozi b'Imana mwihanganira abo basebwa mwihanganira abo batuka mubihanganirane mwuzura umwuka w'Imana ngo urukundo rwanyarwo n'urukundo rubabarira n'urukundo rubabarira n'urukundo rubabarira ubabarira abo bantu bose ubabarire si ngombwa ngo bagusabe imbabazi si ngombwa baguhamagare oya bababarire bataragusaba imbabazi kubwo urukundo rw'Imana nawe warakunzwe nawe wababariye udasabye imbabazi Yesu abane namwe Yesu abahereze umugisha mwihanganirane mwihanganire ibibagerageza nimumara kwemerwa muzahabwa ikamba ry'ubugingo shalom shalom tukaba dukora umurimo w'Imana ku gasaraba muri Favor Fellowship Ministries dusenga ku wa kane hanyuma tugasenga no ku cumweru ejo tuzaterana ku cumweru nimugoroba saa munane tuzaba dufite ibihe bidasanzwe tuzaba turi kumwe n'amakorara atandukanye nimba ufite umwanya welcome ejo nongere kubibutsa ko Favor atari church ntabwo ari urusengero ntabwo ari dini ni igicaniro c'abantu ni groupe y'abantu runaka bavuye ahantu runaka mu macaca atandukanye niyo mpamvu twabigize ku cumweru nimugoroba ushobora gusenga iwanyu ukaza no muri Favor Fellowship tugataramana tukagura ubwami bw'Imana imijyango irakinguwe ku bantu bose amadini yose n'abatagira amadini yewe